Mwongeye kwirirwa cyangwa mwaramutse nshuti bakunzi bacu hano kuri Shami TV, mwe mwese mudukurikiye ibihe byose, reka tubahe ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu byo kuri Shami TV, amakuru avugwa mu karere k'Ikiyaga Bigari ndetse n'ibindi byose biri kuvugwa. Bakunzi bacu rero tubahaye ikaze, kandi reka mbabwire ngo niba utameze neza aka kanya wihangane, niko isimera humurejo bizagenda neza. Ushobora kuba kandi umeze neza nuko bihinduka, uyu munsi bameze neza ejo bitameze neza, ariko humura ntabwo bihora ari bibi. Rero reka tujye mu makuru n'ibiganiro byacu. Murabizi ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo simbisubiraho hari imirwano itoroshye hagati y'inyeshyamba za 23 ndetse n'ingabo za leta ya Kongo ifatanyije n'ingabo zaje kuyishyigikira, izo zirimo ingabo z'u Burundi, zirimo ingabo zo muri South Africa, harimo ingabo zo muri Malawi, harimo ingabo zo muri Tanzania, harimo ingabo z'igihugu cy'u Burundi FDNB, hari ingabo nyinshi zo ziyise Wazalendo, hari inyeshyamba zo mutwe w'iterabwoba FDLR, mbega n'abazungu bo mu mitwe itandukanye y'abacanshuro bose bahuriye muri Repubulika ya Kongo kugira ngo barwanye 23. Ventura yakomeje kubabera ibamba kuko kugeza n'ubu ngubu aho kugira ngo bayikomemo nkuko arahubwira ushobora kwa avansa ku buryo ubona ko biri ku yindi level, ubona ko M23 ubonye ukuntu irwana, ubonye ibikoresho ifite, ubonye noneho politike yayo iri ku rundi rwego, noneho ifite na diplomasi ya hatari ku buryo ubona nyine ari abantu bize cyane, ubona babahanga. So rero urumva uko ukomeza kugira influence mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niko birushaho kugera hirya no hino ku isi. Ibyo byatumye ku munsi w'ejo Leta Zunze Ubumwe za Amerika birumvikana ntago zacecetse, zavuze zitibwo nyine buri aba bifite impamvu ikomeye, wenda turaza kubigarukaho. Ariko ejo tuvugana Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano umuyobozi w'ihuriro AFC Colonel Nanga uyobora nyine ihuriro rya AFC ry'imitwe ya politike n'iyitwaje intwaro irwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ifatira ibihano kandi na Bertrand Bisimwa umwungirije akaba na perezida wa M23. Ariko iyi M23 iravuga ati Amerika ibi bintu mukoze, ibi ngibi nukurenga ku nshingano y'ubuhuza. Niba muvuga ko muri abahuza, niba muvuga yuko muri kuduhuza na leta yacu, niba muha agaciro ubusabe bwacu bw'uko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikwiriye kuba itwemerera tukabaho nk'abantu, tukabaho nk'abanyekongo bavuga mu Kinyarwanda, ntibatwice, ntibaturire inka, ntibatwicira abacu, ntibatwike. Kuko byagaragaye kenshi no mu mavideo no mu kindi se na no hirya no hino ku isi imiryango irwanya ubwicanyi n'ubwo niho nyabwoko yakomeje kugusemerera, iravuga iti nyaboneka muri murasazo bwa Kongo hari kuba genocide. Ibyo bintu byaravuzwe, niba twarahagurutse ngo turwanye genocide, niba twarahagurutse ngo turwanye yuko abanyekongo bavuga ikinyarwanda bakomeza kwicwa, ni ukubera iki mudufatira ibihano? Kandi noneho by'umwihariko mukaba muvuga yuko muri n'abahuza muri aya matati? Ibyo bintu ntago tubyemeye, ibyo bintu turabyanze. Undi rero urumva Bertrand Bisimwa ndetse na Colonel Nanga bahise bashyira hanze itangazo. Uhari undi rero wafatiwe ibihano witwa Colonel Charles Sematama, ni komanda wungirije w'umutwe witwaje intwaro watwirwaneho ukora mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ibiro bya Amerika bishinzwe umutungo byasobanuye ko uyu mutwe ukorana na AFC, urwo ni wa mutwe watwirwaneho nyine nababwiraga. So ibi biro rero bya Amerika bisobanura ko AFC n'imitwe ishyamikiyeho irimo M23 na twirwaneho byahungabanyije umutekano mu burasirazuba bwa Kongo, ngo binabangamira bikomeye ikiremwa muntu, bitera ubuhunzi bw'abaturage bajya kuri miliyoni imwe n'igice. Noneho Brian Nelson uyobora ishami rishinzwe ubutasi ku ifaranga no kurwanya iterabwoba yagize ati twamaganye AFC n'abayishamikiyeho barimo M23 kubwo kwenyegeza aya makimbirane atera impfu no kongerera umurego ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri kumva ukuntu yavuze. So rero ibi biro byasobanuye ko imitungo Nanga Bisimwa na Colonel Sematama baba bafite muri Amerika mu buryo butaziguye cyangwa buziguye bigomba guhita bifatirwa. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangaje ibi bihano mu gihe zisanzwe ari umuhuza mu bibazo byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse muri uku kwezi kwa Nyakanga 2024 zasabye ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na M23 guhagarika imirwano mu gihe cy'ukwezi. Urumva yuko mu by'ukuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari umuhuza ndetse n'umuhuza muri iki kibazo,
ku buryo kuvuga yuko bafatiye ibihano ikimwe mu bice biri muri iyi mishyikirano muri iyi mirwano nabwo ubwabyo bifatwa nk'ikibazo gikomeye. Umuvugizi w'ibiro bya Amerika bishinzwe ubanyi n'amahanga yitwa Matthew Miller yasobanuye ko impande zirenganye zihanganye muri Repubulika ya Kongo zemeye aka gahenge kugira ngo ububabare bw'abaturage bworohere hashyirweho uburyo bwagutse bwo guhagarika umwuka mubi. Corneille Nanga yatangaje ko yababajwe no kubona igihugu cy'umuhuza kiyemeje gutanga umusanzu mu gukemura amakimbirane yo muri Repubulika ya Kongo kirengagize inshingano cyafashe yo guharanira amahoro n'umutekano. Mu magambo ye Corneille Nanga ati igihugu gifite demokarasi ikomeye gifite statut y'ubuhuza bwubaha twubaha mu kibazo kiri hagati ya AFC na leta ya Kinshasa binyuze mu gahenge hakurikira donc kakurikiranye inshuro ebyiri ntigishobora kugendera kumuhamagaro mpuzamahanga gifite nk'intumwa y'amahoro n'umutekano ku isi cyane cyane kifashishije umwanya uhoraho mu kanama k'umutekano kanoni. Ibihano rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye Corneille Nanga na Bertrand Bisimwa bikubiye kandi noneho bije binakurikira ibyo yafatiye umuvugizi wa M23 ku rwego rwa gisirikare Lieutenant Colonel Wiringoma mu Kuboza 2023 ndetse na Colonel Michel Rukunda Arias Makanika watwirwaneho nawe wafatiwe ibihano icyo gihe. Rero ibi bikomeje kuba ikibazo gikomeye hagati ya M23 ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati ntago byumvikana ukuntu abantu bitwa abahuza mu kibazo dufitanye na Repubulika Demokarasi ya Kongo aribo batinyuka kudufatira ibihano. None se bazahuza gute umuhuza akajya hagati akaba netre? None niba ibyo kuba netre biretse akajya noneho kudufatira ibihano ku ruhande rwacu ubwo bishatse kuvuga iki? Ubwo bishatse kuvuga yuko iby'ubuhuza birimo bitanamureba. Muri make kuza kudufatira ibihano bivuze iki? Bisobanuye iki? Ese impamvu turwanira bayiha agaciro? Niba imiryango mpuzamahanga yarakomeje kugaragaza uburyo abanyekongo bavuga ikinyarwanda bakomeje kwicwa no kumererwa nabi mu burasirazuba bwa Kongo, ibyo tukaba twarabivuze tukabirwanira tukabiharanira, iki kibazo kikaba kimaze kizwi ku rwego mpuzamahanga, ni gute Leta Zunze Ubumwe za Amerika zivuga yuko ngo twateye intambara ngo n'imfungo ngo n'ubuhunzi ngo rwanu barenga miliyoni n'igice atahubwo ibi ngibi ntago ari twe byakabaye kuba bishinjwa, ibyakabaye kuba bishinjwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiyemeje gukorana na FDLR, yiyemeje gukorana n'imitwe yitwara gisirikare nka Mai Mai n'ubundi yateye ubuhunzi bw'abaturage barenga abo ngaba bari kuvuga bahungiye mu Rwanda, abahungiye muri Repubulika ya Demokarasi muri Uganda, abahungiye mu Burundi, ahantu hirya no huzuye inkambi z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda mu by'ukuri bahunze bitewe n'imitwe ya FDLR leta ikorana nayo. Akongera akavuga ati noneho mutekereze kukuba na Afrika y'Epfo yaratangiye gahunda yo gushaka gusubiza ingabo zayo mu gihugu cyabo izikura muri Kongo kubera yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiyemeje gukorana na FDLR. Bakavuga bati ntago byumvikana ukuntu aba bantu bavuga yuko baje gufasha Kongo kandi bagasanga Kongo ikorana na FDLR, bati nimukorana n'abantu bateza umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo mwarangiza mukavuga ngo mukeneye ubufasha. Muri make Corneille Nanga aragaza argument zikomeye zigaragaza yuko mu by'ukuri batakabaye kuba bavuga yuko bafatiye ibihano aba bayobozi, ahubwo ngo bakabaye kuba babatera inkunga yo kugira ngo nibura amahoro yongere agaruke, aba bantu nabo bagira uburenganzira nk'abandi banyekongo. Bakunzi bacu rero tukivuga mu burasirazuba bwa Kongo, murabyibuka ejo twabwiye yuko hari ibiganiro byabaye hagati ya M23 ndetse na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biba mu ibanga. Noneho ariko nyuma yaho umuvugizi wa guverinoma ya Kongo ndetse na Kongo muri rusange guverinoma yayo bashaka kujijisha mu buryo bukomeye, batangira operasiyo ikomeye yo kuzahakana ibyo bintu. So rero uyu munsi wa none hari umugabo rero uzwi witwa Bahala, uyu nguyu wagiye ahagarariye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri imishyikirano ndetse ni nawe wari wanditse kuri Road
maître de mission niwe warubi uhagarariye delegation yagomba kujya kuganira naye 23 kandi koko byabereye ikampara muri Uganda dore ko n'ubuyobozi bwa Uganda bwabyemereye ibiro ntaramakuru by'abafaransa AFP rero uyu rero noneho Abe Bahara Jean Bosco uyu nguyu ubunda asanzwe umuhuza bikorwa wa gahunda ishinzwe kwambura intwaro imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Kongo no gusubiza mu buzima busanzwe abayihozemo batawe muri yombi no benshi abayihozemo uyu nguro yamaze gutabwa muri yombi tayari uyu mugoroba rero donc mukoroba wejo yafatiwe ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cyanjiri nyuma yo kuhagera akubutse Kampala muri Uganda aha rero Kampala amakuru avuga ko yari yagiye mu rwego rwo gushyikirana n'inyeshyamba zo mutwe mu 23 zimaze imyaka irenga ibiri zirwanira muri Kivu y'Amajyaruguru n'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo Kinshasa icyakora ikomeza guhakana ko yari yohereje uyu mugabo gushyikirana mu 23 ibyatumye kuwa gatatu iki cyumweru perezida Tshisekedi amwirukana ku mirimo ku rundi ruhande ariko nubwo kongi hakana kumwohereza muri iyi mishyikirano umwe mu bakozi ba presidensi ya Uganda eruka kwemeza ko iki gihugu giheruka kwakira imishyikirano y'impande zihanganye mu mirwano rero umuvugizi wa guverinoma ya Kongo Patrick Muyaya yerukaga gutangaza ko Bahara yatangiye gukorwa iperereza ndetse ko agomba gutanga ibisobanuro birambuye ku byo kujya kuganira mu 23 umutwe Kinshasa yarahiye kwitazigera na rimwe ishyikirana nawo ariko bakunzi bacu ibi ngibi murabyumva mute reka rero reka niyakire Clément Bagemahe tuganire tuvuge nandi makuru kubera yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irebye iki kibazo ukuntu kimeze ubona ifitemo kujijisha gukomeye ngiye ndabibona nk'ijisho ry'umunyamakuru urabona Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubera yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze uko idashobora kuganira mu 23 kubera ko ngari umutwe w'ibyihebe ngo ntago baganira nawo ariko ngo bavuga ko ari umutwe w'ibyihebe urebye neza ibikubiye mu biganiro bagiranye ubona nyine byarabaye ibiganiro byo byarabaye byanze bikunze so reka rero twivugira amakuru yandi ari kuvuga mu kariki ya Gabigari reka nakire Clément Bagemahe Clément Bagemahe umeze ute meze neza waramutse neza cyane cyangwa wiriwe niriwe neza naramutse niriwe yego harabantu urabona isi kuni koze hari cyo bita fizo her ku buryo usanga i Burundi cyangwa muri Tanzania ugasanga ni kumanywa wajya Vancouver muri Canada ugasanga ni nijoro iyi nuko ngo kisi yubatse niko yubatse giye kuba ari ibintu by'ama globe terrestre ubona mu hari mu bintu ukuntu bipanze nyine yego so tudatinze rero bakunzi bacu reka tubahe ikaze twongere tubabwire amenshi mu makuru ari kuvuga mu kariki ya Gabigari hanyuma rero tudatinze hari amakuru akomeye mu byukuri M23 wavuga yuko ihuye n'ibihe bitoroshye ibihe bidasanzwe ntago yababeshye Clément nubwo M23 ikomeye ubona yuko ari igisirikare gikaze ariko wavuga ko Repubulika Demokarasi ya Kongo cyane cyane Tshisekedi yabahagurukiye yabitendetseho kwa kuno umuntu akwinaganikaho akaguhabura akaguhabura rero tutarajya kuri ibyo kuko ibi ngibi ibyo tugiye kuvuga birimo birabera Kinshasa mu gace ka Gombe reka tubanze tubabwire ibintu bibaye Kigali mu Rwanda abantu bari Kigali mu Rwanda babyumvise kuva mu gitondo yuko Perezida Paul Kagame yirukanye ministri w'abakozi ba leta n'umurimo uyu ni ministri ndeharya ministre docteur Mujawa Maria Jean d'Arc yamaze kwirukanwa rero yari ministri w'abakozi ba leta n'umurimo ministri w'intebe docteur Edouard Ngirente birumvikana niwe wasohoye iryo tangazo urabizi yuko ministri w'intebe ni usinya kuri iryo tangazo akavuga ko byakozwe mu izina rya perezida wa Repubulika hanyuma rero iryo tangazo ivuga ko ukwirukanwa kwe gushingiye ku byagomba kubazwa akurikiranyweho ariko se buriya we abaministri se yakurikiranyweho nuvuga ngo ni ubugenzacyaha ubwo ribu tayari bayamucakiye abafitwe na ribu hari igihe aba yariye uturuswa byakurikiranyweho ntabwo byatangajwe ariko tuzagenda tubimenya kandi tubimenya tuzabibwira abadukuriye tuzagenda tubibabwira ariko ubu ntawe ukiri imyenda tugiye kubicukumbura turaza kubibaha rwose vuba so rero ibiro bya minisitiri w'intebe ntibyigeze byerura ngo bisobanure rwose amakosa mu dokteri wa Maria Jean d'Arc yakoze muja wa Marie mwiso wa Marie ariko avuga ko ibyaha akurikiranyweho yabikoze akiri minisitiri w'ibidukikije
babyumvise ye ntago yabikoze kabaye cyagiye akiri ministeri w'ibiduki ako ministeri y'ibidukikije wa Moboro ibamo za danje ibidukikije bamwe ibintu byinshi bimwe bishinga byo kubungabunga ibidukikije ibishanga ibyo guhinga guhinga ibiti ibyo kurengera amashyamba kurengera ibiki babirimo ama organisation internationale akaza ari mu cyo bita ifaranga usuko na zaroni burandaronigira ishami ryawe rishinzwe kurengera ibidukikije none ndisukamo nyine urusukamo none habibye kwa Nairobi Basin Initiative ari ibintu byitwa ibintu bya ecosystem nabirya by'ibishingwe buryo bashyira ahantu hamwe nka ya zandu byose biramureye babirimo byose kandi byose babifite amabija kremereye cyane basanga rero araho bihurira n'amafaranga ibidukikije urebye nabimenye ushobora gusanga akaboko baba gushyize ku kigega cyo gushyira mu bikorwa action plan ya leta yo kugira ngo urengere ibyo bidukikije bigire bigende bigira ibindi bizana mu gihugu urabona nko gutera ibiti byagiye bituma oxygen ikomeza kuba nyinshi kubera ko ibiti burya kandi none hari n'ibiti babiterwa nk'ahantu kugira ngo bifate ubutaka budakomeza kugenda hari ibintu byinshi bitandukanye biramiringoti n'ibintu by'ibidukikije birimo byinshi by'amasashe n'amacupa ibintu ni byinshi bidukikije birimo ibintu byinshi burya ibintu urabona nk'ibi izi ndabo ziba zirimo bya biti bajya bagonga imodoka bagahita ubundi risika kujyana n'uwo mukindo imikindo urayizi byose bidukikije ibidukikije birimo ibintu byinshi cyane ni byinshi cyane ku buryo byoroshye kubizira biroroshye kubizira utabaye maso bakaguye minisiteri urebye nabi warya urajya muda wajyamo uziko no kuvuga rero uyu Jean d'Arc yagizwe ministri w'abakozi wa leta n'umurimo mu kwezi kwa gatandatu gushize ejo bundi so mbere yuko rero aba uyu ministri y'iminisitiri y'udukikije kuva mu kwezi kwa 11/2019 hanyuma rero mu Jean-Marie Jean d'Arc afite imyaka 54 y'amavuko nine 54 ubundi kuva mu 2003 yagiye ahabwa imyanya itandukanye muri guverinoma muramuzi ko yabaye ministri w'uburezi muri ushinzwe noneho yabaye no mu biro bya ministri w'intebe wari ushinzwe uburinganire n'iterambere ry'umuryango yabaye uw'uburezi yabaye umunyamabanga wa leta ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye yabaye ambasaderi w'u Rwanda mu bihugu by'Uburusiya na Belarus uyu mugore yabaye umuntu ukomeye cyane ariko hari ndabyibuka kera tukiga muri primaire iyo ubundi batubazaga ngo ministri w'uburezi ninde twahitaga tuvuga Jean d'Arc Mujawamariya kubera ko yari icyamamare yari ministri w'uburezi wabayeho igihe kinini kandi wakoze ibintu bikomeye hari n'ibintu ajya yibukirwaho kare akaburuse ko muri kaminuza ubundi abantu kera barigaga ntibabishyuze amafaranga babagurije urumva ariko uyu nguyu niwe muntu wa mbere wakoze uyu mushinga wabata ariko ari amafaranga agenda kubari buruse ntago abantu bazamara guhembwa bazarangiza amashuri babona akazi bakayagarura ku mishahara yabo yego byagenze rero so rero uyu Jean d'Arc Mujawamariya rero akaba yirukanwe muri guverinoma akaba rero birumvikana aribyo agomba gukurikiranwaho nk'uko itangazo rya minisitiri w'intebe ribivuga hanyuma rero bakunzi bacu reka twigire muri ya nkuru twababwiraga yego ngo byagenze bite muri Kongo nyine ni ukuvuga ko habaye ibintu bikomeye Colonel Nanga uretse ko yaje kubikwena ariko habaye kuburanisha abagize umutwe wa M23 na AFC bababuranisha batanahari ku buryo ibintu nyine byahinduye isura ibi ni ibintu binagaragaza ko na bya bintu byitwa ngo gushyikirana bitazanabaho kuvuga ngo rero kuba bababuranishije batanahari ni ibyo nyine byabereye mu rukiko rwa gisirikare hari ingombe rwa ngombe Kinshasa ariko ubundi ibi bintu nta hantu byaba bihuriye na ya kesi yari hari yo mu Bugande yo kuvuga ngo Repubulika Demokarasi ya Kongo ngo ngirimo iraganira na M23 ibi bikaba ari ukurikije ukuntu bagiye babihakana babitera utwatsi iyi ngiyi akaba ari mekanizime yindi nanone yo gushimangira yuko batari kuganira na M23 cyane yuko ibi nabyo byashoboka reka rero tubanze dusobanurire abantu badukurikiye tubabwire uko ibintu byagenze turimo turabica hejuru bataza kugira tubanze tubumvishe uko ibintu byagenze muri make ni urukiko rwa gisirikare rwo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo rwatangiye
yatangiye kuburanisha urubanza baregamo ibyaha bitandukanye abayobozi bakuru ba AFC M23. Uru rukiko rwa gisirikare rukorera muri komine Gombe ikinshase ni rwo rwatangiye kubaburanisha. Kirema komine Gombe irarenze. Irarenze. Ngo ni komine iribamo ngo ibintu bikomeye ama ministeri ibamo ibigo bya leta bikomeye ngo ibamo presidence ndetse inteko ishinga amategeko ibamo banki nkuru y'igihugu ni unahantu ngo harenze urumva abantu bose buri nko kwavuga bora ni naharwa haru turere buri gatuba turenga turi mu inzego zikomeye urakaze batoze ni harimo hagasaba buri gasaba no rwo nayo buri ntiyoro ibisaro bya inteko ishinga amategeko presidence ikigo komeza ingabo ministeri ingabo ni ibikorwa byinshi arana Gombe rero yego ijya kugira gutyo hari nyine hari abari strategic abari bikorwa hari komine Gombe nayo ngo nikimeza so rero urukiko rukorera muri komine Gombe nuro rwatangiye kubaburanisha maze ubushinjacyaha bubarega ibyaha bitandukanye birimo ibyaha by'intambara harimo kandi noneho ngo icyaha cyo kujya mu mutwe wa gisirikare utemewe urumva ne M23 birimo kandi noneho n'ubugambanyi ubashinja gukora bashinjwa gukorera mu burasirazuba bwa Kongo Krema reka mubwire aba bantu 25 barangajwe imbere na Colonel Inanga usanzwe ari umuhuza bikorwa FC urumva bari kuregwa muri uru rubanza ubundi ukurikije ibi byaha babarega ukurikije nuko bamaze iminsi bakatira abantu urabona atari buru atari rupfu nuko bica nubundi niki bazabashyitsa katira igihano cyo cyurupfu kubera ko ukuntu barabazengereje nubwo ngo imbaraga FC M23 bafite ha mu rwego rwa politike ha no mu rwego rw'igisirikare byanze bikunze Kinshasa yumva kubivuga gutyo bakanabitangaza bisa nkaho baba bishimishije bo ubwabo bira ni nko kwikina ni nko kwishimisha kuko aba ba M23 turaza kubagarukaho AFC imbaraga bifitemo n'ubushobozi bafite nabo bamaze gufata hose bashize avuga EDAYER noneho muduhaye n'imbaraga zo guhita dudeklarara Repubulika yacu Repubulika ya Masisi cyangwa ya Kivu cyangwa y'ibirunga bitwaye ikize babikora kubera ko ifoke abantu benshi kuri iyi si muri isi ya none itandukanye n'isi ya kera isi ya kera tuyivuga ni isi ijyanye n'ikoranabuhanga ese y'ubungubu iyi si y'ubungubu iri mu ikoranabuhanga irimo itumanaho ryihuse irimo ibintu bitandukanye ku buryo ibintu byose uba ukora baba kubona n'umwana muto wibereye ahantu hari za Zimbabwe abareba kuri murandasi biri kubera ikintasa abakurikira ibintu bitandukanye nubwo ngo analize kandi niko abantu bita bibaza kubera iki aba bantu barakatiwe kuba bashobora kuvuga ngo baraburanishijwe ntibanahari koko ntibari no kujyayo none bafashe icyemezo ngo babagire mu rwego rwo gushimangira kandi akantu baravuze niko gushimangira yuko batigeze bajya hirya iriya urabaze ko n'abagiye bamuvanye ku kazi ke muri Uganda yego kandi ngo kwamerewe n'abo ari gukorerwaho iperereza kuko ibyo bamutumyemo byaje guhindukamo ibindi hanyuma rero kuba bashobora kuvuga ngo baburanishije badahari ni ukuvuga ko ari ikintu kiremereye cyane kuri AFC M23 kandi icyo bariya babikoreye ni ukugira ngo bo ubwabo biyumvemo ko bafite ububasha kuri uyu mutwe w'igisirikare cy'inyeshyamba bita ibyihebe cya FC M23 reka wenda abantu mbanze mbabwire amazina y'abantu bose bari kuregwa muri iyi kesi kuko urabona ntago ari Colonel Inanga gusa harimo abandi barimo General Sultani Makenga ukuri igisirikare cya 23 harimo na Lieutenant Colonel Uringoma usanzwe ari umuvugizi wacyo harimo kandi Bertrand Bisimwa ukuri ishami rya politiki muri 23 ndetse na Colonel Byamungu Mahesh Bernard wungirije Sultani General Sultani Makenga abandi rero barimo ni Safari Bishori Rick harimo kandi Samafu Makinu Nikes harimo kandi Nanga Baseyaye Butel harimo kandi Nkuba Shebandu Eric bakunda kwita Malembe harimo kandi Nkanga Nyamaco harimo kandi Monkong Monkango Nganga Brenda Ilunga Kalonzo Andre harimo Chibimba Karonji Ange na Magi Werifu and harimo kandi nabandi barimo kandi Biyoyo Josue Chalwe Munkutu Adam Alumba Lukamba Omokoko JP akamo Chisola Yannick akamo Lubanda na Zinda Yvette umugore wa Corneille Nanga akamo Kaje Kayembe Fanny akamo Mamba Kabamba Jean-Jacques akamo Lubanda
Balantwali Fabrice hakamo Laurence Kanyuka hano twibutsa badukurikiye ko asanzwe umuvugizi mu bya politiki muri M23 akazamo kandi Delio Kimbulungu ndetse n'umunyamakuru Paluku Kavuna Magloire aherutse kwinjira muri 23 abarego rero baburanishijwe badahari hanyuma rero ibingibi bikimara kuvugwa tubanze tubwira abadukurikiye ibikimara kuvugwa birumvikana byahise bigera kuri M23 n'aba bayobozi bayo hanyuma rero bikimara kuhagera Corneille Nanga Corneille Nanga ntabwo yacecetse nawe yahise agira icyo avuga cyihutira urumva Corneille Nanga rwose urumva rero yabakwenye akwena runo rukiko rukuru rwa gisirikare mbega aravuga ati ni gute ibyo ngibyo ni ibiki so n'urubanza rero murabizi ntago nababwigiye rwatangiye kuri 24 no kuvuga umunsi w'ejo rero rubanishirizwa muri gereza ya gisirikare ya Ndolo iherereye ikinshatsa muri komine ya Gombe rero mu barukuriye harimo na ministri w'ubutabera Constant Mutamba uru rubanza barurimo na ministri ubwa rurimo so muri rusange baburanishwe muri urubanza ni 25 babarizwa muri FCM Ventura barimo uyu nguyu Nanga nk'umuyobozi wabo n'umugore we Yvette Lubanda Nazinda wahungiye iburayi buri umugore wa Nanga yibera iburayi se noneho ngaho nyumvira kumukatira koko burabazamukorera manda dare buraba abantu baba babikoze gutya ni nko nugaragarizana ni babakoze ikintu gikomeye cyo kugaragariza abanyapolitiki bagenzi babo ko bagifite kuba bafite ijambo kuri uyu mutwe wa M23 ariko no kwereka abaturage ko abantu yenda ntacyo bavuze rwose bafite ijambo urabyumva ko ntabwo ari shyashya rero ibi birateza umurindi birateza ibi bishobora gutuma ni ukongera agatege ni ugutuma M23 yiyongeramo agatege ku rugamba oya noneho urumva wenda turakomeza ariko bivuze iki bivuze ngo niba M23 aba bayobozi bayo baba baciriye urubanza nk'uko bivuze biraza kubongerera kimi kuko barabizi neza yuko baramutse bafashwe umva ni urupfu ni ukubanyonga neza babarasa babatera urushinge bagira gutari ko nyine nk'uko itegeko ribivuga muri Kongo umuntu ushinjwe bino byaha ibi byaha iyo ubishinjwa ubwo nyine gahunda iba ari ukwicwa mu yandi magambo rero biraza gutuma M23 yihama imbaraga iraza kwishyiramo ubushobozi budasanzwe bwo kugira ngo itaza ku aba bantu batazafatwa barakora iki rero buri abagiye kwicara big strategy ataba bajama nibadufata n'ubundi wenda bari basanzwe babizi kuko bari basanzwe bazi yuko baramutse bafashwe nta kindi bakorerwa ariko by'umwihariko kuva noneho byamaze no kujya mu butabera bishatse kuvuga ngo bagiye gushyiramo kimeze ishoboka kugira ngo nabo batazafatwa aho urumva kugira ngo nabo bagire bibirekeho ubudahangarwa ubudahangarwa bakibikaho ni nk'uko wabivuze biranashoboka ko bavuga bati kugira ngo ngire ubudahangarwa nuko ngomba kuba ndi umukuru w'igihugu oya ndi umuyobozi ukomeye kunetera kufata Kinshasa apana goma nibyo nico ibi bivuze niho kugira gute se ngo nukoza hagati mu ntoze niko byabivuga ni ukuvuga ngo hano mekanizme ya AFC M23 byanze bikunze n'ubundi ntabwo babura gutegereza ko ntibabura ntibitangaje ko bakorerwa sabotage na Kinshasa hano nicyo babona bakora kuko ibindi byose byo kubafata ku rugamba no kubarasa byarabananiye noneho reka bakore mu by'amategeko mberekane ko n'ubundi babafatiye n'ibihano cyangwa se buriya mu minsi mike batangaza ibihano niho bizaba byakomeye noneho rero cyangwa imyanzuro y'urukiko n'urukiko rwa gisirikare ariko ikigaragara ni uko Kinshasa mu byakora byose ibikora nkayo ariko na AFC M23 nayo ifite ibindi bikorwa byayikora twibutse abadukurikiye ko AFC M23 imaze kwakira imitwe myinshi y'iterabwoba ibamo hariya yarwanaga na M23 imaze kugenda yigwa kuri M23 kandi aho M23 yamaze gufata yagiye hashyira abakadasi abayobozi mu rwego umwe n'ibikorwa biragenda bikorwa bishatse kuvuga ko ibi nabyo ushobora kuvuga ko sawa Kinshasa
ubundi se kinshasa kwiduhakana ko turi abakongomani idufatiye imyanzuro nk'abanyamahanga neze dufatiye imyanzuro nk'abakongomani ibyo nabyo byakwibazwa yenda nk'ukorneye nanga na ekipe ntoya bari kumwe yaba ikibarwa nk'abakongomani ariko nk'abagize M23 urutonde rwa Betrebe simwe na ba General Makenga na ba Willy Ngoma n'abandi bose na bose baje ku rutonde na Lawrence Mvugizi wa M23 na FC uruvuga ngo bafatwa nk'aho batari abakongomani reka dufate ko yenda mu buryo mpuzamahanga babakatira nk'abagize gute nk'abanyamahanga ariko kumenya ngo n'abanyamahanga bo mu cy'igihugu ese kubakatira babakatira nk'abanyamahanga ni urugero ndi gutangamo kuko bafata nk'abanyamahanga ngo bamwita ngo ni M23 RDF rwanze bikunze abasunikira ku Rwanda noneho rero kandi mu nkuru zacu ziherutse duherutse kuvuga ukuntu hariho biyemereye ko kuko ari abakongomani William Ruto yabivuga ngo none niba abakongomani bihurira he n'u Rwanda kisegada kamwijundika dore ko atangiye kumwikoma urabyumva noneho rero ni ukuvuga ngo uko byasa kose ubu deja urubanza kuruca batanahari ni kimwe ifo kumenya ngo ntabwo ari kuruca ngo upfe kurusoza kuko ntibahari ntibahawe ubutumire convocation none uruciye badahari ifo kumenya uzaruca none badahari bataranajuriye izo procedure zose mu mategeko y'imbere mu gihugu n'amategeko mpuzamahanga kabone n'ubwo washyira mu bikorwa ibyo ushaka gukora ariko ubujurire igihe cyose bajuririra bagira bakemererwa bakwemererwa ntabwo wapfa kubakatira ngo ugiye kubica kandi utari abatumire ubutumire bisaba kureba kwanza ninde mwene nde ni umunyamahanga n'umukongomani n'ubundi bishatse kuvuga ko igihe icyo ari cyo cyose bafatwa cyangwa se bakishyikiriza ubutegetsi baba bagomba kuburanishwa bagomba kongera kugwa ibyo n'ubundi byasubirwamo hanyuma rero muri 2025 muri 2025 baburanishwa batanu nibo leta ya Kongo yashoboye gufunga ni nabo bagaragaye mu rubanza aba rero barimo Eric Nkuba wafatiwe muri Tanzania mu ntangiriro za 2024 harimo kandi Nikese Samafu na Makinu ndetse na Nanga Basanse Puta ndetse na Nankanja Nyamaco Mikrobe ndetse na Safari Mishorik hanyuma rero sinanga n'umugore we nazinda gusa bari kuburanishwa muri urubanza kuko harimo abandi babiri ari bonanga Basanse ukwase wabo na muramu we Ntwari Rubara Fabrice so kiretse rero umuyobozi wa FC abandi bari mu buhungiro Burayi numva nanga ni wowe uri muri Kongo muri ya ekipe barari kumwe yego ariko abandi bo muri wabo barahari bari hano muri Kivu yego so umushinja cyane rero yagaragaje ko bose bakurikiranwe ibyaha biri mu bugambanyi nawe babwiye kujya mu mutwe witwaje intwaro utemewe n'amategeko ibyaha by'intambara iyicarubozo ubushimusi no kwica ahamya ko byakozwe mu gihe cy'intambara ihanganishije mu Ventura n'ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo nanga rero mu kiganiro yahise agirana n'umunyamakuru wa Jeune Afrique yatangaje kuri uru rubanza ati n'urwenya rwinshi kandi ko rukomoka ku bujiji buri mu butegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo uza amagambo yavuze ngo ibirangaza nk'ibi biterwa n'ubujiji gushaka kujirisha abaturage no kudatekereza ku butegetsi bwa Kongo mu gihe bigoye mu bihe bigoye urumva rero rubanza rumvikana rurakomeza uyu munsi hanyuma batanu bafashwe bafite ibyago byo gukatirwa igihano cy'urupfu mu gihe babashinjwa ko byabahama rwose neza byanze bikunze bashobora gukatirwa ubwo gupfa nta kabuza icyo navuze urumva ko bivuzeho n'ubundi ni ukurangaza ni ukwikina kw'abanyapolitiki b'Ikinshasa ariko harimo no kurangaza abaturage yuko yenda Kinshasa ifite ijambo n'akaboko gakomeye kuri M23 na AFC ariko ntabwo bikunda kuko ni inyeshyamba nyine inyeshyamba se ukabona n'ubwo was declare birasaba ngo Kongo igaragaze ngo ibakatiye ari abaki kubaburanisha ari abakongomani cyangwa abanyamahanga aha ese ni bwa bujiji yari kuvuga ibafata gute ubone ibafata nk'abanyamahanga cyangwa bafata nk'abanyekongo kuko ngubu ngubu bashatse nk'umwavoka mpuzamahanga akaza tuvuga ari nk'umuzungu runaka bajya mu mategeko yimbitse bisaba kubanza kugaragaza stati zabo ni abakongomani ni abanyarwanda ni abagande icyo kintu uvuze kirakomeye ubusanzwe bivuze ngo
iyo umuntu agiye kuburana basoma umwirondoro we uyu yitwa Sultani Makenga umwene kanaka wavukiye aha naha n'ibiki n'ibiki ufite imyaka iyi ukora umurimo uyu n'uyu sibyo bivuze ngo nationalité ni aba bantu wa mugani bagiye kuburana nk'abaki ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibafata nk'abanyarwanda bati ntabwo ari abanyekongo rwose habe na gatoya umva barabihakanye ntabwo ari abanyekongo habe na gatoya ndetse bafite n'indangamuntu zitari z'abanyekongo hari umunsi Tshisekedi yagiranye inama n'abanyamakuru noneho ubwo bagiranaga inama bari bari kumwe na Patrick Muyaya noneho mu magambo bavuze baravuze ngo dore impamvu ngo M23 yanga kujya muri kantonema kwa kundi bafata abantu bakabashyira ahabugenewe nyine aho bagomba kubashyira impamvu banga kujyayo ngo barabizi neza yuko ngo ari abanyarwanda ngo bazi yuko ngo nitubashaka kubajyanayo ngo tuzabaka indangamuntu ngo kandi tubake indangamuntu ngo byanze bikunze ngo tuzasanga nta ndangamuntu zacu bafite ahubwo bafite indangamuntu z'u Rwanda uri kubyumva ubwo ashatse kuvuga ngo n'ubundi ni abanyarwanda ntabwo ari abanyekongo none muri uru rubanza baraza kuburana nk'abaki icyo ni icya mbere icya kabiri bari kubanisha badahari nk'abaki yego icya kabiri aba banyekongo bari batangiye kuburana Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibafashe nk'abantu bigumuye mu gisirikare cya Kongo kubera ko birazwi neza ko bari bari mu gisirikare ese Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igira abasirikare batari abenegihugu ibafata nk'abasirikare babo bigumuye ku butegetsi bari barabari kirise cyangwa babahe n'amapeti amapeti yaba amakenga bose abasirikare bose wumva amapeti yabo ubundi bayakuye muri guverinema bari abamerisenere bahawe ubwenegihugu barabaye ariko rero niyo mpamvu nanga abavuze kano kantu urumva nabyo ni ibintu byo gutekerezaho so rero urubanza ni uko rwifashe uyu munsi rurakomeza ariko ubwo rukomeje mu gihe abangaba baburana n'ubundi badahari ababurana ntibahari nta nubwo benda no kuza akantu waruvuze niko ko kuvuga ngo byanze bikunze M23 bigiye kuyitera kuhaje ni courage da uretera courage ku rwego ahubwo rukomeye baragenda bajye kunetereza za mapuro bajye kincasa bavuga ko kesa noneho turahafashe ngaho ministre w'ubutabera wacu n'uyu n'ubyirwe bashyiraho nabo guverinema yawe ariko se bapfuti babafunge krema reka wenda tuzibetro nayo ifungiye barabakati bari kuburanisha usubiye ku rugamba usubiye ku rugamba urabona M23 ifite ubushobozi bwo gufata Kinshasa nubwo yabubuze ariko ahubwo bashobora kuba bafite na politike yo kugenza sisiteme gake ariko buriya ntabwo se itinda muri sisiteme abaturage bagenda buriya ikintu abantu bagomba kumva ibikorwa n'imiterere y'uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 na FCE usanga abaturage babyumve neza kuko ubundi bose bakaba bakorera ku nyungu z'abaturage ariko M23 na FCE uko babikora bakaba bagenda bagaragaza uburyo bafitiye impuhwe n'abaturage n'uko babigenza abaturage bagenda babona ukuri uko ariko ndavuga ko no gufata Kinshasa bizagerwaho kuko ntabwo ari ubwa mbere n'ubundi yafatwa n'ubundi nakubwiye ko bayifashe kubera ko Kinshasa ntisinzira kubera M23 nuvuga ngo bazengerejwe n'abantu bahari badahari ariko bahari mu buryo bwa politike mu buryo bw'ibikorwa M23 muri make mu buryo bumwe ku bundi nika nkubwire ngo nubwo umuntu yabwita ngo ni reve nkoze ariko M23 deja iri Kinshasa kuko none babatekerezaho se batari yo iriyo da ntabwo basinzira nta wari wumva hari ikintu bakoze ni Kinshasa bari bubaka umuhanda cyangwa ngo bavugurure ibiki n'ibiki no mu ma province reka icyo bari bashishikajwe nacyo ni M23 ibazengereje ese krema kazuba ko iriyo ubundi reka twibaze ushaka kuva wenda ushaka kuva reka tuvuge wenda igoma ujya wenda ibutembo uburyo bushoboka bwo kuhagera ni ubuhe
Hali mihanda. Yoko ushoboka kwa jara. Hali makaburimbo. Hali mihanda. Mbo harikaburimbo. Ichuka. Imu binogo byinshi. Yarasha. Kuva hano kuri. Ubundi uhera hano. Aho bita kuri. Birere. Rompwe birere. Rompwe birere. Hano mu birere. Hirya gatoya mpaka mutoya. Ariko haba na rompwe birere. Aka na rompwe signers. Hakana rompwe ya bedeshele epfo muri Goma. Hakana ni marompwe werekeza katindi njia jaba yumba numba nana wakuriri mihanda. No niho rero rompwe birere ni hubu ni zamu chile zamu kara kuri itije na aeroport international de Goma. Izamu kari ugenda za Kanyarucinya hariya munigi Kanyarucinya ukomeza hirya ujya za Kibumba nubwo ngo kuva aho ngaho ugera za Kiwanja igihe maherukira abaga umuhanda nyine winogo ariko wa kaburembo ugeza Kiwanja kuva Kiwanja ugera Butembo umuhanda warakomezaga ariko nubundi ari wa wundi utarimo udakoze neza nubundi ariko wa kaburembo ariko noneho kuva Kiwanja werekeza za Kinyandonyi ujya zagi za aho bita za hehe za Buramba ukomeza hirya za Ishasha Nyamirima na Ishasha niki nta kaburembo zibamo none imihanda mfite utuvuga ngo uva Goma ujya Butembo uri asfalte ariko urashaje cyane ku rwego rushimishije ese ubundi iyo mihanda yubatswe ryari yubatswe ku bwa Mobutu Sese Seko kuko ngo ndi wazabanga kuko yewe kiragira igihugu imyaka myinshi yewe igihugu kiragira igihugu imyaka myinshi umva rero twe twagiye tubava mu bwana tujya kwiga ibyo za Goma na hehe tugira dute iyo mihanda ihari ihari kandi niwe ari Mobutu wenyine niwe wari perezida wenyine yari marishal yari marishal ese ubundi yari yigeze aba umusirikare yabaye umusirikare da yari marishal yabaye colonel nyuma niba yarabaye ho general ntumbaza ariko tumuzi bamwita marishal Mobutu Sese Seko kuko ngwe ndi wazabanga ariko reka mvuge grand discours reka mubwire hari ikintu nabonye muri iyi si sha uzi ko ubutegetsi buhinduka koko ukurikije Mobutu iyo yajyaga nko kurahira Mobutu Sese Seko kuko ngwe ndo wazabanga kutavuze marechal je jure au nom de la république du Zaïre akatwe komereze uyu ubona ukuntu ubutegetsi mwisi buhinduka buri wese yavuganaga gatuza kadasanzwe abantu bose bagiye bavuga amadiskuru ya kera uyu nigiye kuyagarura muri Google uhita uyumva ukumva baravugaga nk'abantu bameze nk'imana neza bameze nk'imana ntabwo washoboraga gukeka ko banapfa nukuri umugabo wari ufite igitinyiro ni ukuvuga rero none se kari akagofero yambaraga kari mu mabara y'ingwe kari bwoko kikari ingwe se ingwe yabaga ku birango byinshi yego ingwe yabaga ku birango byinshi ifite ikisobanuye ku rwego rwe yego nyine nawe yari embleme yabaga mu ishyaka rye ingwe yabagamo mu bintu byinshi no ku myambaro ye yarayambaraga ku bintu no ku nkoni yatwaraga ariko ngo irimo ukuntu yayitungaga nka hariya akavuga ngo indege iretse guhaguruka nawe yari afite forces ze nawe utakina ese forces yigeze aza nk'imasisi hariya mwari imasisi yarahaje reka mbizi mbyibutse abadukurikiye bahazi mbyibutse kera tuyiga za premiere za nkumuri za 85 na gatanu yigeze aza imasisi avuga ngo Mobutu Sese Seko aratambuka birantu birakomera yarahanye tambutse agera kuri zone nicyo gihe abanza ariyo yaheruka yavuye Masisi ayise ngo ni zone verte rero buriya kubwiye ngo ahantu ni ahantu h'icyatsi naho uburumbuke mu myaka mu biribwa mu bwatsi bw'amatungo magufi n'amanini ahantu h'ibiromba ahantu h'amata nditambuka ku nka utanywa amata bakagukubita utambutse binikije niko byitwaga ariko uzi ko yagiye ku butegetsi muri 71 abavuga muri 97
yaravumaze iminsi 26 ariko wenda sina myinshi cyane ujyanyije n'abandi bajya bayirenza ariko yabaye perezida wa Zaire nyine Zaire nyine yari igitinyiro ku rwego mpuzamahanga abantu bose bahanze amaso ni ukuvuga ngo rero ntibyari byoroshye kurumva ko yabaye igihugu cy'igihangange kandi gikungahaye mu bukungu bwose kandi cyari igihugu gifite ni igihugu gifite uburyo bwose bushoboka hanyuma rero kuva Goma ujya za Butembo naho ariko hakabaho n'ubwo abantu bajya kuri vol aérien nuvuga ngo baca mu kirere hari ibibuga Goma Butembo Goma bakunda gukoresha transport aérien aérien nayo irakora okay. Cyane cyane kuba VIP afite n'ubwo bushobozi ariko nayo nuko bahagera kugera imezo n'umuhanda okay. Ariko na za kajugujugu masira hagera ku kajugujugu iragenda ikitimba no hejuru y'igikuyu runaka ku gasozi bakunze bacu rero twari turi kuganira kuri uru rubanza birumvikana urubanza rwatangiye ku munsi w'ejo barifashe rwose Tshisekedi aravuga ati burarega burayo byavuye ni komandi bayaturutse hejuru yavuga ngo Colonel Nanga nabo bantu ba M23 ni mubamfatire mushaka ukuntu mubamfatira hano ubwo rero babacira urubanza badahari ni urubanza rero rwatangiye ku munsi w'ejo ndetse ruraza gukomeza uyu munsi bamwe rero mu bakati urwo rubanza ntago bahari ntibigeze bafatwa ibintu rero byatumye uyu mugabo General Sultani Colonel Nanga avuga ngo ese ibyo bintu birashoboka ko bimeze bite nyine yabisuzugo yabicamaza ibyo na amafoto ibyo na marimanganya nta kintu kirimo ariko umuntu yanakwibaza first of all aho bamaze gufata ho nyine hasigaye gukora nk'hasigaye nk'ukwezi nka kumwe bashaka bakavuga ngo kivu yose turayifite cyashoboka bashaka bakavuga ngo kivu yose apana kuvuga ngo iki kivu yose bakaba barayifite none muri za nshe zibamo zaba twirwaneho n'abagumino bose bakahagera bagakora n'ubundi bakaba bamwe kira gihugu kedekara ntabwo rero ikigaragara nuko Kinshasa iri ku gitutu gikomeye cy'imikorere ya politike y'uru rwego rwa FCM23 ndetse no ku gitutu cy'igisirikare nuvuga ngo imbunda M23 irakaze hariya nyuma y'abasirikare bose ari kubona urukwerekana bananiwe urugamba n'abasirikare benshi cyane mu bihugu bitandukanye bifite n'ubushobozi bimaze ibyo biriya bihugu byo bya binaza hariya ni ibitesi bimaze n'igihe bitaba mu ntambara yasabye kuzana wa mugana abantu muri South Africa birira amapizi Pretoria sasa wamubonye ukuntu nkurereba nkura wici wigoma yari yagiye kwifatira akantu ni abantu bamenyereye nyine kubaho neza kumubwira ngo araza reka nkubwire Clema buriya rero nibakubwira ngo umusirikare ku rugamba nyine mu buryo ubu n'ubu arakaze arakakaye harya kenshi biterwa n'amateka yanyuzemo nzabwa nka General Sultani Makenga bitatu bya kane by'ubuzima bwe n'igisirikare cyo mu ishyamba yibera mu ishyamba aravuga ngo yagiye mu gisirikare mu 90 kuva icyo gihe kugeza n'ubu ngubu ntabwo arava mu ishyamba ubuze uwo muntu kujya uravuga ararereza mu mujyi nk'uko abantu bagenda batembera mu mujyi reka ntabwo aratembera mu mujyi bya bintu by'abantu bavuga ngo barajya mu itawuni ngo bagiye nta tawuni rye ni ishyamba ni imikoki ni imisozi ni ibibaya uyu muntu wa mugani rero kuvuga ngo uramuhuza n'umujama wibe wavuye Johannesburg kandi urumva niba uramusirikare baramurasi yigoma ngavuye muri restaurant olala wa South Africa none banageze igoma bageze muri Congo batangira kwifatira abagore ku ngufu bivuze ku ngufu batangira gukora ibikorwa by'amarorerwa ariko rwose umusirikare uvuye hari South Africa cyangwa Johannesburg cyangwa na Pretoria cyangwa na hehe haraho sarira migi miremire ubundi uramusirikare hari ashobora no kuharwana uzi imiturirwa yawe ukoniteye ubundi haba hari imihanda igenda ihura hari icyo gihugu cy'abazungu kuko GPS ihakora neza ikizungu cyane buriya strategy yo kuharwanira bo iyo barayizi uretse no kwirwanira mu ishyamba mugani wa marema depute y'iwabo utavuga ngo n'ubutegetsi bwavuga ngo buri ntibashobora no kurinda mu mashu ebana umva nkubwire yavuga byibuze na dodo base na dodo ya magorofu kubona kandi iyo mijyi ureba bashobora kwirwaniraho bari hejuru ya etage cyangwa hasi uziko hari ari ahantu hagenda ariko manywa ntumenye ko izuba riri kuva kubera ko ni ama etage maremare urumva igicucu kirahabundikije hari ibihugu bifata igisirikare
nk'abana batarabo kurwana urebe nka Tanzania urebe nka Johannesburg mu byukuri nka Tanzania nta ntambara izwi nimwe nabyo byari ibintu bibikira urumva ariko byageze ngo na indwanyi rero ntabwo Tanzania yageze n'ubu ngubu muri Tanzania ubundi iyo umuturage agiye mu gisirikare abagiye kuba umukozi wa leta uhembwa n'imiryango ufatwa neza n'abantu nyine baba bagiye mu kazi nk'uko wajya gukora mu murenge cyo kajya gukora mu karere ubona yuko nyine ari abantu bafite ukundi kuntu bakora baroganije igihugu cyabo ariko ntabwo ari ibihugu by'indwanyi ntabwo bahuza n'abantu none se ntabwo wabonye ukuntu ingabo za RDF zijya Cabo Delgado zikajya Macimbo da Praia ejo hari Mozambique nako kanya mu mezi abiri se Centrafrika ibyihe byirukana mu minota ngo babaga za South Sudan kubera ko ni nabarwanyi ni nabasirikare ariko bazi urugamba amateka yabo nayo kurwana rero uvuze bamwe muri ibihugu birwanye kimwe n'abara baba muri amashyamba ya Kongo barwanira ba M23 n'abantu ubwo urumva ko biragenda bigahuzwa n'uburyo gufatira ibihano abantu bakwatse kanyabayonga ukaba bakakwaka goma yo barayifite n'undi babishatse n'undi bajya bafata buto bagakanda kuvuga ngo ugiye kubakatira ngo igihano cyo kubica n'undi ntubakunze aho bafatira hose wabaniga yanze nibyo barimo uretse nabo n'izi mpunzi ziba ziri hirya no hino zatatanye zarataye ibyabo kubera guhohoterwa na za FDLR na za Bazalendo zose bazishyigikiwe n'undi na Kinshasa nta birenze gupfa birenze ibyo rero buriya ni ukuvuga ngo nta nubwo kandi imiryango mpuzamahanga isa n'igikenewe kuri sisiteme sitarategike za M23 kuko n'abanyagihugu batemerwa n'abanyagihugu bagenzi babo kandi aba M23 bo bemera ko abanyakinshasa bari abakisekedi ari bagenzi babo ariko bari abo bakabyanga bakabihakana bishatse kuvuga ko rero ibi ni ugutebya ntabwo ari no gutebya ngo ni ukwikina no kwikina nanga niko yavuze no kwikina ntabwo n'ukuri kwibona kwikina haba nibashaka bakata ibyo bashaka kuko n'ubundi bumvise ko basobavuga ngo basoza bavuga ko igihano kizasoza ari urupfu n'ubundi bizagenda rero ntabwo indwanyi nka ziriya uziterwa aba nk'uko nguko kuko ni umusirikare nta musirikare utinya gupfa nta n'umunyapolitiki uri mu ishyamba utinya gupfa ntababizi ko bamufasha bamurangiza ibihano bakatirwa muri Kinshasa ntabwo ari baca intege ahubwo ni bakomeza niyo kuvuga ngo twebwe niyo kubwira M23 ati mwongeremo agatege ubundi urabyumva navuga ko rero ntabwo M23 ni atake bayatatse ariko ishobora kudapfa no kwica intege oya ntabwo babaca intege kubera ko urumva nimba umuntu bamubwiye bati nimba azi neza yuko nibamufata ari ukumwica mu yandi magambo ubu bagiye gukora uko bashoboye kose nabo ntibazafatwa nabo ntibazagira ikindi cya kabiri twakumvamo nibyo bindi twavuze birashoboka ko bitewe na atake Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahuye nayo muri iyi minsi kuko baganiriye nayo mu 23 bikorwa mu ibanga hanyuma rero bashakisha mekanizme zose zo kugira ngo icyo kintu bagihakane bagitesha agaciro ibi nabyo ni uburyo bundi bwo guhakana ngo twagana n'abantu turukatira koko ibyo nabyo birashoboka ko bizi bitangira ugakubitira ko kuba uriya muntu ngo ari gukorwaho iperereza yerekanwe no ku mirimo ye kandi Uganda irabyemera yuko yakiriye abo bantu bagiye babyivugira bakunzi bacu rero reka wenda tuze kugaruka mu kanya tuganira n'ibindi twe turi kuvuga kuri uru rubanza rw'aba bantu barenga 25 bari gukatirwa bari gucirwa urubanza n'urukiko rukuru rwa Gombe rwa gisirikare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hanyuma rero nawe uraza kujya muri komantari ugira icyo uvuga ese urumva ku ruhande rwawe uri kumva uru rubanza rugamije iki hanyuma Clement nagushimira nanjye ndagushimiye Jean Pierre reka tuze kugaruka mu kanya tubwira n'abantu ibintu biba bigezweho hanyuma nibutse abadukurikiye ko bashobora kujya muri komantari rwa icyo uvuga cyangwa gukanda kuri subscribe hanyuma amakuru tukugezaho akajya kugeraho umunsi ku wundi asante sawa.